kwitonda mutazavanga vanga kugiranya igikoma cy'ubwiru n'inzira cyangwa se they are different products metatagani they place it iyo ifashe rero nko kugira ubugomba kuyishusha kuyicamura kugira ngo ure mu bya bindi bitari bitari cyo wamara kuyikuramo rwa rucumbu rusigaye noneho ukarushyira mu bukonje bw'umuti After freezing, we will take it and put it into a mixer or grinder. Smashing it by a blender. Yeah, I said, go to the channel, you know, I put a more. Yeah, I'm not sure how to use your machine. Here we see a part of a frame of wax. These the eggs close the eggs of bees. This is a larva. To boy, you go there. So we know that when you go to the market, you go buy your bee. Oko to shop in zero. What are you doing? It's when you come here. No, no, to come and you go there. So since we are going to buy your bee, Because this message, I will repeat it every day for you, for the attendance. I hope you will give us a short answer because I'm happy to be moved to make sure that you get your feeling? Bitter. We
can take the diluted bee venom and filter it, sometimes by filtration, and injecting it sub-Q. Took it from the freezer to use it, sublingual drops. We can put it in the door of the refrigerator for 20 days only. Apiary ni company yoherezwa mu cyanze igombera kubikorera mu budage kuko bo barabikora cyane bavuga ati none se nidutangira kwivena mu twi
Ubanga bari hano mushobora guca bugufi gakeya. When you put it in another height, because he started here and then he was moving, he didn't put it. So I just told him to hang on zero. Cyana uyegereza irimo icyaha. No. No research supports that. Igisubizo nuko ntuzabikora. Kubera ko ntawe. No, I didn't tell you. You didn't tell me. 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 You kandi ntabwo umuzingo kubwira ubyane uko bimeze indani rwo ni urwirurushya zikarurera zikarugabura ubwo urwiruragaburirwa ntabwo rwigaburira mu byo niyo mpamvu rugomba kujyana na n'inzuki zacu hanyuma utu tuntu turi imbere ni za frame ni twadukada nubwo ngo zizatangira zibohere hano iyo rero rambitsemo kano kantu hano waf kanura kamenye iyo kamenye akangaro inzuki buryo inzuki zigenda zikurikira urwe murabizi kuba zica amababa cyangwa ibiki muzi impamo uvuga ngo inza zindi zarimo hano hanze zigerageza kurya kaga kandi kugira ngo urwiru rusohoke naza zindi think it inside the wax yarabese byinshi nukurebesha ijisho ntibigera mu rurimi umuntu yakabikoze nibura ugezamo inshuro eshatu ya mbere iya kabiri iya gatatu urangije noneho ugashyira kuri ka kabaho kabugenewe ni igishashara ejo twarabivuze twerekanye igishashara cyakozwe mu ruganda n'igishashara kivuye ku nzu nicyo twakoresheje hano turagicana ku muriro hariya hirya icyavuye mu ruganda ntabwo wagikoresha ushobora kugikoresha mu gukora ubuki ariko ntabwo ugikoresha mu gutegura urwe kugira ngo umuntu akore ubworozi bw'inzira bakeneye inyo z'umunsi umwe ni ukuvuga ngo izo nyo z'umunsi umwe ziboneka ku munsi wa kane gukoresha iyi metode nayo ni nziza ariko hari metode zitandukanye iyi metode rero ukoresha aka gasanduku bayita gentle method last time I thought it was a dream, but now it's become a reality.
So I would really, on behalf of RDP, want to thank you so much for organizing this event, this training session. Using in the medical field, they produce it. This is the first made in Rwanda Beekeeper. We already have here made in Egypt. This one. Turirimba, ndiye kuririmba indirimbo twese tuzi z'Ikinyarwanda.